Gusa nubwo yambangamiraga nyine akimara gufata amafaranga yarambangamiraga, ariko nkagumiza nkihangana, nkavugana umuntu tutabana njye ntago yanesha umutwe, reka nkora ibyanjye. Yakubangamiraga mu buhe? Urumva yamaze kubona amafaranga, ubwo urumva ni kwa kundi yahise atangira kujya ajya no mu kabari, yaza muri ya minsi babaha nyine ingana n'icyumweru cyangwa iminsi 10, agashaka kuyimara mu kabari. Ubwo urumva n'abagore, kubera ko ntabwo nigeze namufatana n'umugore tukiri mu karere ka Kirehe, ariko hari uburwayi buza nyine ugahita uvuga ati aha nta ubu burwayi nta handi yabukuye ni aho ngaho. Njye sinigeze namubonana n'umugore, ariko nararwaye ndabyumva. Iyo ntandaro y'uburwayi narwaye niyo yatumye numva twanatandukana, nkumva umugabo wanjye twavugana neza ari mu kazi, ariko yagera mu rugo.